ndabasuje. Ubundi kuri iyi si tubayeho turi ibice bibiri, umugore umugabo. Muri abo bantu uko bariho buri wese aba afite impano ye. Hari ukuntu Imana igufata ikaguhereza impano, Imana idasanzwe izakugaburira ubuzima bwawe, ariko isaha n'umunsi ibyo byose bizabera ntawe ubizi. Hari ukuntu Imana ifata umuntu ikamutunga akabaho mu bukene cyangwa akabaho atishimye, ku maherezo y'ubuzima bwe akazabaho neza, cyangwa se undi akabaho neza mu gihe cya mbere kibanza, ubundi bwo byagera nyuma akabaho nabi. Uyu munsi ntabwo ndi buze kugaruka ku mateka y'abantu babayeho neza abandi bakabaho nabi, ahubwo ngiye kugaruka ku mpano y'uyu mwana itangaje. Impano yaciye ibintu hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, aho uri kujya hose nta handi uri gusanga amashusho n'amafoto y'uyu mwana. Mbere na mbere byabanje guca ibintu aho iyi video ye yacikanijwe ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye. Mbere na mbere byabanje guca ibintu aho aya mashusho ye yacikanijwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nka Instagram, TikTok, Facebook. None ubu ngubu uyu munsi muri kuvuga ku bitangazamakuru byose byo mu Rwanda, kuri YouTube ndetse n'andi maradiyo menshi, n'uyu mwana ugiye guhindurirwa ubuzima. Abenshi murabizi mwabanje kureba umwana wo muri Ghana uko yasekaga, yamara guseka nyuma agahita ahinduka akongera akarira. Ibyo bintu mwagiye mubibona. Uyu munsi uyu mwana nawe aririmba indirimbo mu buryo butangaje, ndetse ni no mu majwi atatu: tenor, alto, bass. Nyaboneka uyu munsi nta byinshi ndi buvuge kuko njye numiwe, byanangaje. Aho ku mashusho ari kugenda acishikanwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, bamwe bari kuvuga ngo aririmba nk'ufite inzara, arayura nk'uwenda gupfa, abandi bati mbega umwana ufite ijwi ryiza. Nyaboneka uyu munsi nta byinshi ndi buvuge, reka mbashyiremo amavideo mwirebere, mwiyumvire, ubundi igitekerezo cyawe ni inyamibwa ugitange. Ariko mbere na mbere wibuke gukanda subscribe. Reba aho munsi ahantu handitse subscribe wakande. Ngiye uri kuri mikoro Shema ry'abasore nk'ibisanzwe, mwibutsa ngo kora subscribe tujyane akantu ku kandi. Ndabashimiye.